Ndavuza impuruza, ndavuza impuruza, iyo si karinga. Ndavuza impuruza sinca amarenga. Ndavuza impuruza bibe ikirenga, n'ab'ikibungo babica iryera, babirerege, babitahaga. Ibiyobyabwenge mwokabyara biranamaje, byokazondwa, bintwaye umuganda, byokabandwa, binjugunya imanga, byogahezwa, biranaranze, sinzi iyo bweze. Bingize kazizi kazira indaro, bingize umuzehe n'amaze amezi, bingize umusinzi usaba udusombe, isogisi, isutiye, nsabaha hose. Ndasaritswe rwose, nsabira data. Binyambitse uswiri usa n'ubusambo busobetse isindwa ngo nanasenzwe. Binyambitse isaha ibara ngo nsinde nsarike data, nsabira uwo nimye. Ndasaritswe rwose, nsabira data. Ndavuze impuruza ngo tubirwanye, kuko bitwica bikanatwoshya, biradushora ntitwunguka, kandi tukaba amatene, tugata isura, tukaba twahitana n'abantu. Ndavuze impuruza mbatabaza. Ese mbabwire ibiri byo yemwe? Nibyo bishinge ndetse n'amatabi n'urumogi ndetse n'ibiyoga byinshi, ngibyo ibingiza icyohe. Kandi dore nabaswe n'ibiyobyabwenge, ubwenge bwanjye bwacuramye ukundi. Uvuze wese nsimbuka monda, dore ko mba nabaye nk'igisimba. Ndasaritswe rwose, nsabira data. Ndakaraga ubwonko nkabuha injyana, injyana, injyana mu biyobyabwenge, ibiyobyabwenge bikampindurira injyana. Nuko amaswingi niko tubyita, aho kuba ubwenge hakaba ubuhoni. Ingaruka nabonye zo ni nyinshi. Ubusambanyi buyobowe ku butitsa, bigatuma uterwa inda ngizo, inyuguti enye ubwo ikakuganza. Ndasaritswe rwose, nsabira data. Reka nkubwire no mu rugo kandi ubwo ndatanga sandarira abanjye, data, mama, bavuga nkareba iyo hirya, amarira ari menshi mu babyeyi, byabibye urwango hagati yacu. Rubyiruko, abayobozi b'ejo hazaza, ndavuze impuruza mbatabaza. Twirinde ibyo bisindwa byogahezwa, tubihe akato bicike burundu. Dusabe, dusenga, Imana iratwumva. Rwanda mvuka, amaraso yanjye, ndavuze impuruza biba ikirenga. Nkusezeranyije kwanga ibiyobyabwenge, ndarahiye rwose nzabirwanya. Ingwate nkuhaye ni inganzo nahanze ngo izabe igihango ngiranye namwe. Imana y'u Rwanda ihorane namwe.